Nusenga ukabona amasengesho yawe atinze gusubizwa, ntukihutire kujya gushaka inzira ya bugufi, kuko iyo ushatse inzira ya bugufi wishyira mu bindi bibazo biruta ibyo wari ufite. Ibyiza ni uko wakwitonda ugategereza igihe cy'Imana. Igihe cy'Imana nicyo cyiza, igihe cy'Imana kizana imigisha myinshi, ariko iyo wiciriye inzira ya bugufi wishyira mu bindi bibazo. Rimwe na rimwe turasenga twageraho tukumva ducitse intege, tukumva menya Imana itumva amasengesho yanjye, Imana yarandetse, ugasanga ugitangiye kujya hantu ntashatse kuvuga. Ubwo murumva aho nshatse kuvuga kwa turekeraho. Noneho wahagera ugasanga noneho bibaye bibi, ugiye mu madeni kandi wari gutegereza Imana ikagusubiza.